Wa bitch wa. Naso right bitch, wa bitch, ahubwo ari wowe sasi. Byose ni ibyawe. Byose ni ibyawe. Umukire. Ubundi njyewe iwanjye nta kintu kijya kibura na kimwe, byose biba bifite. Rero nawe ndabona umeze neza rwose, ibintu byajya mu buryo. Aya mazu yose ubona ni ayanjye, urumva? Reba n'imirima rwose, n'amateke ari mu murima, nta kintu rwose wabura. Kereka niwirukana umugore wawe nkaza tukabana. Ubundi nta kintu rwose njye njya mbura, ntuzagire ikibazo ngo hari ikintu Oya. uzabura rwose. Nzabyemera neza ari uko wamwirukanye. Oya, nta kibazo, yewe, ndabona wowe ni icyana cyiza rwose. Oya, wowe wari. Mba mbona rwose umeze neza kabisa. Aho ubundi se aya, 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 hari iwanjye rwose. Urabona rero, reba inzu rwose imeze neza cyane. Ndabona nta kibazo, uri n'umukire. Ameze neza tu, ameze neza rwose. Nuriya uramuruta, buriya bigenda byikora. Niba muruta se kuki utamwirukana? Burya nzamwirukana tanu, wowe ntugire ikibazo. Nese kuba mugejeje ahangaha, kumwirukana nibyo byazagira? Uzabanze umwirukane. Oya, nawe nzamwirukana. Rwose umeze neza cyane. Utu twara tugura angahe se? Zirahenze. Zirahenda. Nazigushyiriraho hose, none ku ntoki, noneho nakugurira. Oya, ku ntoki wapi. Kubera iki se? Nabona ibyo byiza. Ah, ndabona umeze neza cyane rwose. Mana, n'ifoto tuba dufata rwose, urabona ko bijyanye neza, nta kibazo. Boss, mwaje ryari? Meze bite ushaka gute? Ni sawa, boss. Meze neza. Noneho genda ujye kugira ya teremusi iri hano ku ntuza. Ngiye, ntabwo nk'icyayi. Buretse ya ntuza, cya gikoni ntuza, ya safuriya iwayogeje se? Isafuriya zawe zogeje. Zogeje ngo noneho genda hariya ku muhanda, genda mu gikoni. Gari! Umuhanda, ngende mu gikoni. Biri ikintu nkora kimwe. Genda urebe ikintu ntuza aha handi munsi utuntu uba ukorera, genda ku muhanda ungurira amayinite. Genda ku muhanda ungurira amayinite noneho. Ntabwo tutamutuma icyo kunywa. Oya, icyo kunywa nta kibazo, yewe ntugire ikibazo. Byose bigenda kugira nta kibazo. Nyaruka sha, nyaruka. Nyaruka, nyaruka, nyaruka. Iyi nkuru ntegereje kuri mabuja nkaba mbaye umugambanyi, ariko bose nubwo yazanye kiriya kigore ni cyiza, kiriya kibuno gifite wasanga neza bebe. Se ka kadogo ko kambipa se bigenze bite? Amafaranga yose kamuhamagare numve. Bite kado? Kumbipa bigenze bite? Inkuru zawe nazo ni umunsi. Icya mbere kuri RBL, uzi ko RBL, uzi ko radiyo Ariko ariko kuri narumiwe. njyewe ni amafaranga. Amafaranga se? Ahubwo wowe buri gihe nzamara nk'uwa amafaranga, ni inkuru se ziki? Mabuja, kanda akanyenyeri nkubwire inkuru igurumana, wifashe nabi yanagutwika da. Nyine ni inkuru y'iki? Amafaranga se ayo nkuha ntahagije ubundi? Oya mabuja, nudakanda akanyenyeri kumara ibyawe, nanjye ndahamara inkuru yanjye. Ushaka angahe? Ni inote y'5000. Easy. Itanahunze, itanabura n'igiceri cy'atanu. Ndaguha 10, ivuga. Mabuja rero, ariko nubwo yamuzanye ariko Ninde se wazanye undi? Ivugishwa vuba ibyo uvuga. Ngiye kubikubwira, ariko nta muntu nemerewe kubibwira n'umwe. Njye se ndi inyamaswa? Umva, reka nkubwire, boss yazanye umugore. Ariko Iki? gifite ibibuno. Iki? Yazanye umugore ariko gifite ibibuno. Inde wazanye umugore? Bose giteye neza kukurusha. Ziba aho ngaho, ugabanya ubugambo bwawe. Yazanye umugore se amuzana mu buhe buryo? Amushaka se bamuzana agakora iki? Uratinze usanga utuntu twawe bajugunye. Ntumbwire, aka kanya bari mu rugo. Yego ko Mana yanjye, yego ko amabati barenda kuyabakiriye umudugudu wose. Umva, buretse gato, mbabarira uncungire bataragenda mu minota mike ndaba mpageze. Ziba aho ngaho, byo n'ibindi ntabyo nkeneye. Ariko se ngirwa mugabo we uragenda ukazana izindi, gusa iyo wenda mwita iki noneho? Ariko nawe ntukajye utuka. Ziba, nubwo uri umugabo utagira ngo kuri iyi nshuro ntabwo ibyo wabinzanaho, nta soni. Uyu nguyu yaraje kureba ko hari inzu iri mu ntuza hano mu nzu. Inzu iri mu ntuza? Yaje kureba ko hari ishambo riri mu ntuza. Hano ko ubizi neza ko nta nzu n'imwe dukodesha, wamuzanye umujyana he? Kandi ko mbizi neza ko mwazanye? Oya. Wamuzanye Uwo umujyana muntu waguhaye Ah, ah! amakuru yakubeshye rwose, yakubeshye. Noneho ushaka amafoto ariyo nkwereka. Yakubeshye ntabwo. Ntuzuhoraho. Ariko Mana yanjye, kuki umuntu ababwira ntimwumve? Niba nkubwiye ngo yaraje kureba ishambo hano kwirimo. Ubwira nde? Ubwira nde? Ziba, umva, ubundi se wowe biti byawe? Urabona gitore. Gatoragure. Umva nkubwire rero wa mukobwa we. Nimba uri n'umukobwa, nimba uri n'indaya, nimba uri n'ibiki. Kararuganya cyangwa uvura Ijoro n'ubutane n'ubutwa bwawe. Utamenyera. Utamenyera nawe mukobwa wanjye, nasoni. Uruhe rugo? Uruhe rugo? Reka nta n'isoni. Aha ngaha ni wowe. Urabuje n'ubutenge bubi. Yes, we, aha ngaha Uraje ni ibiki? wowe. Ubundi se ubu uba wambaye? Dore reba. Bakwishyura se Nari angahe? nje gutanga keya. Keya udashoboye Bakwishyura gutanga angahe? wowe. Udashoboye gutanga, kariya kagabo k'akabwa rero kaje karagusaba ngo rero nashoboye Ese we gutanga. afite inzu nziza. Ahubwo wowe muhungu Yambwiye wa- ko inzu nziza utazi yande? gutanga Inzu keya. nziza yande? Yambwiye ko Inzu nziza yande? yande. Ariko indaya nimutana no gushukwa koko. Ubu Uraruganya bagushutse wowe. bagushukisha ngo inzu Harya inzu wowe- yanjye wowe bazi ko umugore w'umugabo. gutangwa se. Niba umugore w'umugabo. Cyangwa se iyi kanzu nambaye wowe wayigurira? Urabona ukuntu mba nambaye? Uvane ko ubwo bushwanyi bw'ubutenge, nimba ari ako mama wawe yaguhaye, nimba yarakuye abagabo banga wirirwa mu bagabo, nta n'uwakugura n'akenda kazima. Ubu uri aho umeze gutya n'ibisatsi Oya, bidashinga. oya, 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 oya. Abagabo bose wirirwamo nta n'ubwenge Oya, wagira. oya, oya, nahita kukwereka. Ukora iki? Ukora iki? Ntundebe gutya uratse izo nyoni ntazi ukuntu ziteye, uri kumva? Reba, reba, reba. Ntabwo bateye gutya mu kanwa. Niyo mpamvu umugabo wawe aguca inyuma. Niyo mpamvu aguca inyuma. Yasanze nari kuri level ye. Nta kibuno ufite. Yasanze nari kuri Wagira ngo uri level ye. umumotari, wagira ngo uri umushoferi. Basi byibura basi uzamubwira kugurire ya kariso iba ifite, nibura ujya ugenda mu nzira avuga ati dore umugore wawe. Easy. Byawe se? Ibi ni bikwiriye Reba, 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 bikwiriye reba. bene buriya bugabo nyine bw'ubunuza bumeze kuriya. Uri kumwita akagabo kandi uri kuntuka. Uriya ari hano nk'umukozi Ahubwo wanjye, si n'umugabo wanjye. Banza nanabisobanurira. N'umwishyura. Ahubwo N'umwishyura. ikintu kimbabaje N'umwishyura. ni uko usanze umuntu nkawe cyane bari Njye wakandagiye mu nzu yanjye. Njye ntabwo mwica akagabo. Easy. Wabiciwe ahubwo ari wowe. Nta soni uranti bici wabici ahubwo ari wowe. Sashi.